umva ko bavuga ko tutigeze dupfusha ubu se mpagaze gutya ntari nabyahe mbese nuko twabivuga batsaze rwose bariye uyu munsi mwisi yose hari abasaga miliyari enye bizera Yezu Kristo nk'umwami n'umukiza bemera ko Yezu Kristo ari Imana yigize umuntu akavuka akabana n'abantu agapfa agacungura inyoko muntu akazuka nyuma agasubira mu ijuru utitaye ku mubare n'amazina y'amadini babarizwamo mu myizerere y'aba bakristo bizize iminsi mikuru myinshi ifite ihuriye na Yezu Kristo gusa muri iyi yose nta n'umwe ushobora guhana na Noheli umunsi wo kwizihiza ivuka rya Yezu Kristo mu isi ariko nanone hari abatawemera bavuga ko uyu munsi ari umuhimbano atari wo haba bawemera n'abatawemera icyo bahuriza hariko nuko ari umunsi ufite ikivuza cyane mu mateka ya muntu cyane kubemera Kristo umwami nk'umucunguzi wabo bakemera ko yabacunguye bakemera ko yavutse kugira ngo aze kubacungura kandi ko bagomba kubyishimira bakabyizihiza tariki ya 25 Ukuboza buri mwaka ni umunsi ubahambaye ku isi yose n'abatari abakristo baba bategereje uyu munsi by'umwihariko abacuruzi kugira ngo babone icyashara mu mijyi myinshi ku isi haba hari imitako myinshi myiza yaka mu miryango haba hari ibyo kurya byiza kandi byinshi haba hari imyenda mishya iba yagenewe Noheli ahantu hose haba hahumura abantu baba bahana impano zitandukanye kandi nyinshi iki gikorwa cyo gutanga no kwakira impano kirakomeza no ku munsi kurikira Noheli ku buryo abatoye isi uyu munsi wa tariki 26 Ukuboza bawitiriye umunsi w'impano Boxing Day impano ziva ku mukoresha zijya ku bakozi kubera ibyishimo bya Noheli nta n'umwe mu bayizihiza utagira amatsiko ya Noheli izakurikira mu Rwanda nk'igihugu gituwe n'abakristo benshi uyu munsi wa Noheli nahurizizwa bitangaje bamwe bawutegereza mu nsengero basenga abandi bari kumwe n'inshuti n'imiryango yabo bishimisha gusa mu mateka y'u Rwanda hari umunsi wa Noheli wagenze nabi cyane uba uw'ibyago n'amakuba umutekano muke imivurungano no kumena amaraso mu buryo budasanzwe ku buryo byatumye uyu munsi hari benshi bawise Noheli y'amaraso Noel de Sang Christmas Blood hari cyo umunsi wabuzeho byose ni mu kiganiro ibyahishwe ni ikiganiro kurikira ku Ntsinzi TV ikiganiro wateguriwe na Bizimana Christian gitunganywa kandi nakigizwa na Prudence Nsengumukiza mu gitondo cyo ku cyumweru tariki ya mbere mu kwa 11 1959 wari umunsi mukuru w'abatagatifu muri Kiliziya Gatolika mu isi yose mu Rwanda nk'igihugu cyari kiganjemo abayoboke b'idini Gatolika benshi basiganwaga bajya mu misa muri bo harimo na Mbonye Mutwa Dominique wari sushef kundiza akaba no mu Rwanda shyaka ukomeye wa Parme Hutu avuye mu misa yahuye n'insoresore zari mu ishyaka ry'abatutsi rya Inar ziramusagarira bivugwa ko zanamukubise urushyi ariko ariruka arazicika ngo ariruka arahunga akiza amagara ye Mbonye Mutwa akigera ku Ndiza amakuru yahise asakazwa n'abayobozi bakuru ba Parme Hutu ko Mbonye Mutwa yapfuye kandi yishwe n'abatutsi kuva tariki ya 3 z'ukwezi kwa 11 abarwanashyaka ba Parme Hutu na Aprosoma b'abahutu kuko aya makeka yari ahuje politiki yo kuvugira rubanda nyamwinshi rw'abahutu biraye mu batutsi barabica barabasahura abandi barabatwikira ibi byatumye abatutsi batangira guhunga uwo munsi ku itariki ya 3 n'ubundi byatangira n'ubundi kundiza hafi ya Mbonye Mutwa bica abashefu baho bari mu bitwa matsiko na katarabirwa bikomeza no mu bindi bice by'igihugu umuco wari ico ukwira hose ibikorwa byo kwica no guhohotera abatutsi byarakomeje kugeza mu kwezi kwa 7 1962 ubwo Rwanda rwabonaga ubwigenge ndetse na nyuma yaho ntabwo byahagaze ubu bwicanye muri iki gihe cyose bwatwa ubuzima bw'abatutsi basaga 25,000 mu gihugu abasaga 400,000 barahunga ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 12 1963 abanyarwanda bari barahunze ubwicanyi n'ihohoterwa ryo muri 59 bateye u Rwanda muri kimwe mu bitero byiswe iby'inyenzi bari baturutse mu gihugu cy'u Burundi batera Ubugesera bafite ikigo cya gisirikare cya Gako bica n'abasirikare bane b'u Rwanda bahita batangira urugendo ruberekeza i Kigali ku murwa mukuru w'u Rwanda gusa ntibabashije kugera i Kigali kuko bagaruriye ku kiraro cya Komini Kanzenze ahazwi nko ku rugabano rwa Kigali n'akarere ka Bugesera aho benshi bita ku kiraro cyo kuruzi rw'Akagera ibi byakozwe n'abasirikare b'Ababiligi bari batabajwe na Perezida Kayibanda impamvu y'iki gitero ngo kwari ukwisubiza uburenganzira bwabo bwo kwitwa Abanyarwanda bari barambuwe mu gihugu cyabo iki gitero cyateye ibibazo n'ikikango ubutegetsi bwa Perezida Kayibanda atangira ibikorwa yise autodefense populaire ibyo ari bigamije gukangurira abaturage guhiga inyenzi n'ibyitso byazo ibi byatumye abatutsi bari mu gihugu n'abarwanashyaka ba Inar batari barahunze bahigwa bashingwa kuba ibyitso by'inyenzi ku itariki ya 21 nyuma y'umunsi umwe habaye igitero cy'inyenzi hafashwe abantu bagera kuri 27 barimo abatutsi benshi n'abahutu batari bashyigikiye ubwicanyi bwa politiki y'amacakubiri ya MDR Parme Hutu bajyanwe mu Ruhengeri ahitwa Inyamagumba bahita bicwa nta rubanza rubayeho ibi byahamijwe n'umushakashatsi w'umubiligi bwa Luc de Reck wari mu Rwanda icyo gihe abishwe barimo Rwagasana Michel wari se wabo wa Kayibanda abandi bishwe barimo Rutsinda Ntwarane Joseph Mpirikanyi Tadeyo Ndahiro Louis Afrika Etienne Burabyo Denis, Rwendeye Etienne,
Biniga Tarsise, Kabibi Edouard, Lugamgabiri Inyase, Zari Ramazan, Shabani Abdallah, Musa Juma, Ntaganda Azarias, Mugabo Deo Gratias, Gana Kweri Prosperi, Ndazalo Razaro, Karinda Kaliste, Ngenza Maguru, Nyangezi Nabandi. Nanone uwo munsi, tariki 21 mu kwezi kwa 12, 1963, Perezida Kayibanda, yavuze imbwirwaruhame yikoma Abatutsi, asobanura ko Inyenzi nizigerageza gufata Kigali Abatutsi bose bazahita bicwa. Nyuma yo gutanga iyi mbwirwaruhame Perezida Kayibanda, yisohereza abaminisitiri be muri za prefegitura zitandukanye kugira ngo bayobore kandi bakurikirane ibikorwa byo guhiga ibyitso by'Inyenzi. Uwari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Bwana Rwasibo Jean Baptiste yerekeje ku Gikongoro ahita akoranya kandi ayobora inama zo kunoza umugambi wo guhiga ibyitso by'Inyenzi. Nk'uko umushakashatsi n'impuguke akaba n'umwanditsi ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi Dr. Bizimana Jean Damascene abigarukaho mu bushakashatsi bwe yakoze ku bwicanyi bwakorewe Abatutsi mu cyahoze ari Gikongoro bukozwe na Leta ya Kayibanda ngo bitwaje ibikorwa byo gushakisha ibyitso by'Inyenzi mu cyahoze ari Gikongoro. Ku itariki ya 23 mu kwa 12 1963 wari prefe wa Gikongoro Nkino Mugaba Andre yakoresheje inama idasanzwe ibabwirwa umunsi 12 bemeza ko Inyenzi zateye u Rwanda ziturutse mu gihugu cy'u Burundi. Hafatwa icyemezo ko zigomba gusanga bene wabo b'Abatutsi batuye ku Gikongoro bashize. Ubwicanyi bwatangiye ku itariki ya 25 Kuboza 1963 Abatutsi bicwa rusorongo buhoro buhoro. Ariko kuva tariki ya 25 kugeza kwa 29 Kuboza 1963 ibintu byarakomeye ku Gikongoro. Kuri Noheli mu gitondo baburugumestri n'abapolisi bazengurutse mu mazu y'Abatutsi bavuga ku Inyenzi zateye igihugu. Basakaga ayo mazu bagamije kureba ko nta Nyenzi zihishemo. Mu rugomo rwinshi ngo bakubitagaho bahasanze ndetse bamwe bakanakomeretswa bikomeye. Nkuko tubikesha ubushakashatsi, komini yitabiriye kwica Abatutsi cyane kurusha izindi ni yitwa Kirehe yaje guhinduka Nyamagabe kuri ubu. Iyi yari kuriwe na Nkurikiyimana Jean Baptiste witwaga Kajugujugu. Ikinyamakuru Temo Wanyaje Cretier cyo mu gihugu cy'u Faransa cyasohotse ku itariki ya 6 mu kwezi kwa 12 1964 cyagaragaje ko ahitwa Kaduha ubwicanyi bwatangiye kuri Noheli nyuma ya saa 6 bugakomeza bukageza kuri 29 z'ukwa 12 mu mwaka wa 1963. Ni nuko byaremeze mu cyahoze ari Gikongoro cyose mu makomini yose yarayigize. Guhera kuri Noheli ubwicanyi bwarakomeye. Ku munsi wakurikiyeho tariki 26 hatanzwe amabwiriza yo kurya inka z'Abatutsi, zimwe zivanwa mu biraro izindi bazisanga mu nzuri. Ba nyirazo bagerageje kuzirwanaho barishwe. Ibi ngo kwari gushimisha Abahutu ku munsi wa Noheli wabaye Noheli yo kwinezeza no kwishimisha ku bari kwica ariko ba Noheli y'amaraso kubahigwaga. Muri ubu bwicanyi Abatutsi bishwe nabi cyane kuko harabatemaguwe, abandi batwikirwa mu mazu ari bazima aho babakinyiranaga mu mazu y'ibyatsi bakayatwika. Si ibyo gusa, mu makomini ya Rukondo, Kinyamakara, Karambo, Musebeya, Muko na Musange batangiye kwica Abatutsi nabo bakabajugunya mu nzuzi za Mwogo na Rukarara. Abajugunywaga mu mazi babaga bahambiriye amaguru n'amaboko, abandi bakabanza kubakomeretsa bikomeye kugira ngo byose bataza koga bakabasha kuva mu mazi. Umwanditsi Jean Wilame mu gitabo yise Au source de l'Hectacombe Rwandaise agaruka ku nyandiko y'ikinyamakuru cya Témoignage Chrétien yavuze ko imibiri iri hagati y'ibihumbi bibiri n'ibihumbi bitatu y'abantu bajugunywe muri iyi migezi ku Gikongoro yaturaguye mu mugezi wa Nyabarongo uri hafi ya Kigali, kandi abakozi ba ambasade n'abarimu n'abakozi b'abanyamahanga bashoboye gufata amafoto y'imibiri y'inzirakarengane. Hashingiwe ku mibare y'abapadiri bari muri Paruwasi ya Cyanika na Kaduha, muri ubu bwicanyi hishwe Abatutsi basaga 25,000 bigizwe muri hari n'abaturanyi babo bahise bigabiza imitungo y'abari bamaze kwicwa. Baburugumestri n'abandi bategetse by'umwihariko wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Rwasibo Jean Baptiste n'uwari prefe wa Gikongoro Nkino Mugaba Andre bose bayoboye ubu bwicanyi ku rwego rwo hejuru. Hashingiwe ku mibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi UNHCR ryagaragaje ko ubwicanyi bwatumye Abatutsi basaga 50,000 bahunga igihugu. Abarokotse ubu bwicanyi babuhaye izina rya Noheli y'amaraso kubera uburyo abantu bo mu miryango n'inshuti zabo bishwe guhera kuri Noheli no ku minsi yakurikiyeho. Ubwicanyi nk'ubu bwiswe Noheli y'amaraso ntibwabire ku Gikongoro gusa, nubwo ariho bwakomeye cyane. Muri Cyangugu naho hishwe Abatutsi bashinjwa kwiba ibyitso by'Inyenzi. Muri Cyangugu hamenyekanye cyane Abatutsi biciye mu ishyamba rya Nyungwe ku muhanda Cyangugu Butare. Bose hamwe ngo bari 96 ibishwe tariki 30 mu kwa 12 1963. Ibi ngo byagizwe umuhare rukomeye n'uwari minisitiri w'ingufu n'imirimo mu gihugu Otto Rusingizandekwe afatanije n'uwari prefe wa Cyangugu Rafael Ngirabatware bahimbaga gahini. Uyu Ngirabatware kubera uruhare yagize mu bwicanyi bwo 1963 byatumye Musenyeri Aloyezi Bigira Umwami wayoboraga diyosezi ya Nyundo afata icyemezo cyo kumwambura amasakramentu mu buzima bwe bwose. Muri Kibungo naho havumbuye icyobo cyajugunywamo imibiri y'Abatutsi isaga 150 nabo bishwe mu mpera z'1963. Muri Gisenyi naho ku mupaka w'u Rwanda na Congo abagore n'abana basaga 100 b'Abatutsi bajugunywe mu mazi. Aha ku Gisenyi imwe mu bakozi ndetse n'umushoferi wa Musenyeri Bigira Umwami Aloyezi ku Nyundo barishwe.
muri Kibuye naho ubwicanyi bwarahageze buyurwa no wari préfet Mpamo Esdras mu mujyi wa Kigali naho haguye benshi kuko abarwanashyaka ba Paramehutu bari kumwe n'abapolisi bazaga gutwara abantu bakabajyana ntibagaruke abenshi ngo bagiye kwicirwa inyamaguma mu cyahoze ari Ruhengeri ubu bwicanyi bwo mu mpera z'1933 bwiswe genocide n'abanyamahanga benshi bari mu Rwanda ndetse n'ibitangazamakuru mpuzamahanga wabimburiye abandi no mu Suisi wishyaga mu ishuri rya Groupe Scolaire Officier de Butare wandikiye ibaruwa Perezida Kayibanda maze yikwirakwiza mu nyamakuru byinshi byo ku isi anasezera ku kazi ko kwigisha dore ko yari yoherejwe na UNESCO mu Rwanda Denis Jules Vileme yabwiye Kayibanda ati singishoboye gukomeza gukorera guverinoma yateguye cyangwa yabaye ikito cya genocide sinshobora kwemera kwirengagiza no guceceka kwaranze benshi muri bagenzi banjye b'abanyaburayi bari hano ndetse n'abakoze muri coopération iyi myitwarire ndayifata nk'ubufatanyacyaha bishoboka bite ko nkomeza kwigisha abanyeshuri noherejwe na UNESCO kwigisha mu ishuri ririmo abanyeshuri bishwe bazira gusa ko ari abatutsi bishoboka bite ko nakomeza kwigisha abanyeshuri nzi neza ko bazicwa mu mezi make cyangwa mu myaka ya vuba aya namwe mu magambo ya Jules Vileme abandi bamaganye ubwicanyi ku giti cyabo kandi ku mugaragaro barimo Padre Stanislas de Jambrine wari muri paruwasi ya Cyanika uretse kuba yarafashije abatutsi bamuhungiye kuri paruwasi guhungisha abagabenda kwicwa no gushakisha bishe mu bihuru akabahisha kuri paruwasi ubwo tariki 29 z'ukwezi kwa 12 muri 1933 yandikiye prefe Nkera Umugaba amusaba kwita ku mpunzi zari zahungiye kuri paruwasi ya Cyanika iyi baruwa amaze kuyiha prefe yanageneye kopi Perezida Kayibanda baministri bose bagize guverinoma procureur mukuru na musenyeri wa diocese ya Butare uyu Padre de Jambrine umuntu umwe ngo yabonye prefe Nkera Umugaba aje mu misa afite ikemezo cyo kumwima ukaristiya arabyanga amubwira ko adakuri ukaristiya mu gihe akomeje kwicira abantu busa abandi barimo Padre Henri Bazo uyoboraga paruwasi ya Nyamasheke muri Cyangugu yandikiye ibaruwa wari prefe wa Cyangugu Ngirabatware ku itariki 22 mu kwa mbere 1934 yamagana ubwicanyi anabaza amakuru y'abari bajyanwe ntibagaruke bari baraburiwe irengero uyu mu Padre yazize iyi baruwa yanditse kuko yishyirukanwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda ajya gukorera mu gihugu cya Congo undi wagarutse kuri ubu bwicanyi ni umubiligi w'umushakashatsi Luc de Heck wari mu Rwanda icyo gihe yabisobanuye mu kinyamakuru Leta Moderne mu Kuboza 1994 mu nyandiko yise Anthropologie d'un Genocide uretse de Heke Bertrand Russell wari mu gucya mu mitekerereze y'abantu filozofi yagarutse nawe kuri ubu bwicanyi agaragaza ko ari bwo bwicanyi bwa mbere bwari bubayeho nyuma ya Genocide yakorewe Abayahudi ubu bwicanyi kandi bwagarutsweho n'ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda icyo gihe bwana Marc Barbet muri telegramu yo ku itariki 29 Kuboza 1933 yohereje abayobozi be i Paris asobanura ibyo arimo bibera mu Rwanda hari n'ibinyamakuru mpuzamahanga byavuze kandi byandika kuri ubu bwicanyi hari ibinyamakuru bibiri bikomeye by'abafaransa aribyo Le Monde yanditse kuri ubu bwicanyi mu nyandiko yayo ku wa kane Gashyantare mu 1934 na Le Figaro yavuze mu nyandiko yayo ku wa 11 Gashyantare 1934 ku itariki ya 10 Gashyantare Radio Vatika yabigarutseho muri aya magambo mu Gifaransa iti le plus terrible génocide systématique depuis le génocide des juifs est en train de se produire des milliers d'hommes sont tués chaque jour au Rwanda ugenekereje mu Kinyarwanda Radio Vatika iragize iti genocide y'indengakamere yakorewe abayahudi irihira kurerwa mu karere k'umutima wa Afrika buryo busesuye kandi butarubanura abantu bihumbi n'ibihumbi b'inzira karengane baricwa buri munsi mu Rwanda nanone ubu bwicanyi bwagarutsweho n'ibindi binyamakuru nka témoignage chrétien kwa gatandatu Gashyantare muri 34 Le Courrier d'Afrique yo kwa 11 Gashyantare 34 mu nyandiko yise La vérité sur les massacres de Rwanda ndetse n'ikinyamakuru cyitwa Pourquoi cyo kwa 7 Gashyantare 1934 hari ikindi kintu ntakubwiye muri iyi nkuru Perezida Kayibanda yavuze kuri ubu bwicanyi ndetse nagaragaza ko iki gikorwa cyari cyo gufasha u Rwanda n'abaturage barwo kurinda abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu na demokarasi imbwirwaruhame ya Kayibanda mu buryo burambuye yasohotse mu kinyamakuru cya Kiliziya Gatolika Kinyamateka muri nimero yacyo ya 9 yo muri Werurwe muri 34 ku rupapuro rwa 3 niho yabivugiye gusa kubera gusakara kw'inkuru y'ubu bwicanyi Perezida Kayibanda Gregoire abagiriyemo inama na Musenyeri Perrode umusuwisi wayoboraga diyosezi gatolika ya Kabgayi yakoze byose yerekana ko ubwicanyi bwatuwe n'igitoro cy'inyenzi abaturage nabo bahitamo kwitabara Kayibanda yohereje intumwa z'u Rwanda kujya gusobanura iby'ubu bwicanyi mu mahanga by'umwihariko mu bihugu by'Uburayi na Afurika y'Amajyaruguru zari ziyobowe na Anastase Makuza wari perezida w'inteko nshingamategeko icyo gihe muri uru ruzinduko ku itariki 5 mu kwa 3 1934 Anastase Makuza yavugiye disikuru mu nzu nshingamategeko y'igihugu cy'Ubufaransa ashyigikira ubu bwicanyi amagambo yavugiye muri iyo disikuru wayabona mu gitabo cy'ubushakashatsi bwakozwe na Sena y'u Rwanda ku ngengabitekerezo ya Jenoside nanone mu magambo yakoresheje muri iyi mbwirwaruhame akubiye mu nyandiko ye bwite yise Apère Pathétique Agression Suicide Inyenzi mu Kinyarwanda ati gatutsi inyenzi yateye yiyahura
Mujimagana chenda mungutatu na gata tu. Ubugisi yosi yari muminsi mikuru ya noheri. Abanyarwanda na umugo huguba tusi. Bani mwetu kwa naletabazi rubusa. Ibibijatu mnyara wanibazu nukwa burundu noheri. Nuhu nago bayizi hiza. Kuleka kuri yonoheri. Babo nyebenshi umirijangwa wabijitkwa. Kani bichuruguwa kashinyaguro. Iyo noheri jeze. Abenshi wasanga mchuu namo. Buna mirababo bichuruguwa kashinyaguro. Kuri umunsi wa noheri. Ya mujimagana chenda mungutatu na gata tu. Noheri ya maraso. Noheri taziba jira na mitko ya benshi. Yari muri ibyo byose ku 1959 nuko bapfa abasigaye bagasubira iwabo bagashira mu Rwanda ni ibintu biriho kuva 1959 ntabwo ari ibintu byaje 1994 yituma kugira ko diskuri ya Mugesera ejo bundi kukabaya yari continuité ibyavuzwe mbere je nahera kuri yo manifeste y'abahutu ya 1957 habaye ibitero ku batutsi byabaye cyane cyane hafi Kabgayi mu Marangara no Kundizi 60 habaye intumwa z'abaparimehutu zijya zikwira igihugu cyose zo kwigisha amatwara ya parimehutu 61 abatutsi baratotejwe muri 63 noneho haba genocide véritable kubera ko cyo gihe bicaga umwana bakica umugabo bakica umugore abantu bavuga ko genocide itabayeho muri 1933 nuko dushinyagurira ku buryo no muri 1959 nabwo bari barisha abandi ntabwo byabaye muri 1933 gusa no muri 1959 bari barisha abandi aribwo indege yateraga ku myanya hakurya iraza yica abantu itera ku gasaka yica abantu abo bose bari n'abahima bene wacu bahagwaga itandatu na gatatu nibwo bagarutse barongera barica icyo nzi cyo nigaga uwa mbere hari mu 1964 ariko abatutsi barabishe cyane tukajya tubahitaho aho babarengeje ho tuguja dukeya imbwa zirimo zibarya n'inyo tuzireba rwose zibavamo ibyo ngibyo narabibonye c'est bruit circulaire qu'il y avait une attaque de tutsi sur le Bugesera. Mais là-bas, à Gikongolo, on est loin de Bugesera. Personne n'était effrayé par ça. Mais seulement, on voulait profiter de ça pour avoir un motif. Que le peuple s'était soulevé. Uko ubushakashatsi bwerekana n'inyandiko zihari z'icyo gihe nashoboye kubona Kayibanda n'inzego z'Ababiligi bakoze inama noneho bemeza kujya kwica mu ahantu hari hatuwe n'abatutsi benshi. Ni mu rwego rero Gikongoro yatoranyijwe nk'ahantu hagomba kujya gukorerwa ubwo bwicanyi mu buryo bwo guca intege ngo abantu bashoboraga abatutsi bashoboraga kuba bakorana n'inyenzi nicyo cyari kigamijwe imibare izwi nashoboye kugira amahirwe yo kubona hari ikinyamakuru cyitwa Témoignage Chrétien cyo muri 1964 mu kwezi kwa mbere abanyamakuru b'icyo kinyamakuru baje mu cyanika noneho bashobora kugera ku nyandiko zakozwe n'abapadiri padiri bari bahari ari padiri de Jamuri mu cyanika ikaduha hari abandi abapadiri baba baruye umubare w'abantu bishwe imibare berekanaga ko mu cyanika hari hishwe abatutsi 1,214 by'abatutsi n'abantu 2,700 mu ikaduha ubateranyije bose urumva baraba abantu 2,200 na hafi na kimwe 63 wari perezida Gerigori Kayibanda yarakadusanze turi abanyeshuri twakoranye hariya ku kibuga ubwo ari kw'induru zivuga na uko abarimu badushukaga natwe tuvugiriza induru abo bagenzi bacu uko twabaga turi mu ishuri umenye ko jyewe n'abaganzi ko ndi umuhutu ariko bakavuga bati na kana kuriya ni umututi tukabifata gutyo guhera mu wa mbere ukarinda ugera no muri segondere ariko bikimeze muri 73
habaye ibitero mu mashuri icyo gihe wita umututsi wese baje baramwirukana natwe twarabarimo mu mashuri y'isogondere baratwirukana 90 bije ni bya bintu byakomeje none batangiye kunana batangiye kubirera mu byamwe gukanakana umuntu wakijije abantu akaba intwari ni Padre de Jambrin kuko yafataga n'imodoka ye akajya mu giturage akabatwara yatumije n'abazungu baraza nibo baturariraga hano duhagaze twaraha mu gikari abazungu bakarara batuzengurutse ntumbaze niba baraba Padre niba taraba Padre on demandait aux paroisses de ne pas prendre de réfugiés chez eux Alors nous autres, la première décision que nous avons prise, c'est qu'on n'allait pas obéir à cette chose-là. Ça, on ne va certainement pas faire. S'il y a des gens qui viennent se réfugier chez nous, il y en avait déjà tout de suite, le jour de Noël qui venait. Abantu bakuru bari babishe benshi hasigaye utwana. Noneho abo bana uwitwa Padre de Jambrin yari ababitse, ababahishe. Nkezabera araje afunga kiriziya kugira ngo atagire abantu bongera kuza kwihishamo ashyiraho ingufuri arayifunga nabo bana ategeka abohereza mu miryango y'abahutu baho ngaho ku buryo ari n'ikintu kibabaje kuko yafashe abana b'abatutsi bari mu miryango yiciwe ababyeyi babo babashyira kurerwa mu miryango y'abisha ababyeyi babo mwumve naryo ni ikintu kibi abo bana mu by'ukuri bakuze batazi n'amateka yabo bakuze batazi ibyababayeho kuko barabibahishe umuntu muzima uz'ubwenge akavuga ngo ntayabayeho nk'ubwo ngubwo uretse umutima we yifitiye cyangwa ariko kereka niba atarariho n'umwana wavutse nyuma ubu ngubu arabyemera ko byabaye noneho uwo ari uriho niwe wavuga ko ari nta jenoside yabaye none se kugira ngo bamenye ko byabayeho niba uwo mu rwanda we ntacyo nakwirirwa amubwira uwo munyamahanga se iyo baza nk'ari I Kigali bakabona nkajya ku gisozi mu kareba abantu bahashinguye aho bagiye baba nibo biyishe ubwo se waza hariya mu cyanika ko twataburiye hariya kukibikira umuntu wari uhibereye akabona abantu bakavaga tubajyana hariya kuri ruriya rwibutso mu cyanika ubwo noneho navuga ko aribo biyishe cyangwa ngahakana ko ari nta babise yewe rero umuntu uhakana ko jenoside itabayeho numva ari ugukorogoshora mu mutwe w'umuntu cyangwa uwo muntu bazamuzane bamuzane mu rwibutso ibimenyetso birahari ikindi bazaze mu rwibutso barebe imibiri y'abantu ihari umva ko bavuga ko tutigeze dupfusha ubu se mpagaze gutya ntari nabyahiye mbese ni uku twabivuga bazaze rwose barebe abantu rero bavuga ko jenoside itabayeho icyo gihe ko wicaga abatutsi gusa se nta muhutu bicaga kandi bicwa n'abahutu hari jenoside irenze iyo ndi muri generasiyo y'abanyarwanda bavutse igihe kibi kuvuka muri 1956 igihe utangiye kumenya ubwenge muri 1960 ukamenya ubwenge amaze ashya ubona babaga inka ubona abantu bakusa umutima ibintu bishika hirya no hino watangira amashuri ukatangira amashuri muri 1963 hakaba imwe noneho ukagira n'ibyago byo kuvukira Nyamagabe rero nabyo ni ibindi byago kuko ni ahantu hafite amateka yihariye muri uru Rwanda rwacu kubera ibyahabaye imeze nk'igerageza rya jenoside byabaye cyane cyane kuri noheri ya 1963 ubwo nari maze guca ubwenge nigaga mu mwaka wa kabiri nigira amasakaramentu ndabyibuka buri wa gatandatu twajyaga kwigira amasakaramentu ku buryo
Noheli yabaye ku wa gatatu kuri 25 z'ukwa 12 ku wa gatandatu 28 mbwire wacu ntigiye ngiye kwigira amasakramentu baranseka baturagera hehe eh donc burira muri yo klima y'urwango rw'abarimo abarimo navuga ko nagize imana abarimo banyanga cyangwa bafataga nabi nabo mu myaka ya mbere itatu kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu naho mu wa kane n'uwa gatanu n'uwa gatandatu nigishwa n'abarimo b'abatutsi bimwe byo guhagurutsa abanyeshuri ntabwo byambayeho cyane kuko iyo buzuzaga amafishi sinyaretike mwarimu yayuzuzaga atambajije abandi bakavuga abahutu nimuzamura intoki bakazamura abana keka b'abatutsi akababaza mu ibanga cyangwa ahamagara umwana umwe amubwira amubwira Bizimana arabazi bakarongozi Yozefu niwe wanyigishaga mu mwaka wa gatandatu bakariste Nkurikiyinka n'abanyigishije mu mwaka wa gatanu bari abarimu b'abatutsi ku buryo sinavuga yuko ngiyeyo ku giti cyanjye ibyo bintu byambaye kubera ko aba barimu babizi ariko bwa buzima bo bitwa nakuriyemo watangira guca akenge ukabona ababyeyi bawe babuze bakwirwa babuze aho bakohereza hahandi umubyeyi akureba kumva adashobora kukumira yabuze aho guhisha uhigwa n'umwarimu umwarimu kwigisha umwarimu wangishaga mu mwaka wa kabiri yaje kushaka aravuga ngo nimunyereke Emmanuel n'umwana w'umuhanga ngo mwitumire muri Roni ngo ajye kuvugira abatutsi abakiri bato rero iyo mvugo yo kujya muri Roni ekanye basobanurije umwami Kigeli wa gatanu yagiye muri independence ya Congo yabaye tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu muri 60 agireho Porville Kinshasa y'ubu ababiri gihita profita bamufungira imipaka bamubuza kugaruka mu Rwanda umwami ntiyagarutse ubwo abatutsi bamwe bari bamaze guhunga bari mu mahanga abandi bari muriwe za Rukumberi na za Nyamata intare yari ifite abantu bajijutse bayivugira batanga amaraporo bigera muri Yoni bahabwa ijambo muri Yoni babaza igituma umwami wabo adashobora kugaruka mu Rwanda baratora Oni itora resolution yemeza ko umwami afite uburenganzira busesuye bwo kugaruka mu Rwanda arimo hutu mu Rwanda baradagadwa baburiyo bakwirwa bati karabaye umwami aragarutse Oni yabitegetse kandi Oni yari bifiteho ijambo kubera ko u Rwanda ntabwo yari koloni nka Congo yari territoire sous tutelle indagizo iragijwe ababiriki ni ukuvuga ababiriki batangaga raporo kuri Oni buri mwaka ibyo bakozemo mu Rwanda niyo mpamvu Oni yari ifite ijambo rikomeye hano noneho bamaze kumva ko umwami ngo agomba kugaruka parime hutu baburaho bakwirwa bati nagaruka karabaye bene wabo twari batwikiye abandi barahunze arihora abazo ababiligi nabo bati reka tubereke Colonel Rogers yarabyiyandikiye mu gitabo cyitwa Rwanda de la féodalité à la démocratie cyasohotse muri 1984 avugamo ukuntu yagize igitekerezo cy'uko yakoresha kongere idasanzwe y'abayobozi bose bari baratowe baparime hutu baburugumese irya no hino amatora yo muri 66 mu kwa gatandatu yari yarabaye abagahurira igitarama bakagira ibyemezo bafata nibwo bahahuriye ari abantu barenga 400 baturutse impande zose z'u Rwanda bakora icyo bise le coup d'état do gitarama iyo coup d'état do gitarama ni ukuvuga ngo baravuze ngo abahagarariye abaturage baturutse impande zose z'igihugu bavuze ko ngo la monarchie est abolie et ne peut être restaurée ngo ubwami bukuweho ntibushobora no kongera gusubiraho niyo yabaye coup d'état do gitarama coup d'état populaire le peuple a parlé et bien muvuga byawo ni umwami agaruka ntibyishobose ubwo rero havuga imana bagira ngo bamutume muri Yoni ajye kuvugira abatutsi kubera ko batangiye gufa yene ku musozi umwana w'imyaka 8 nicyo mwarimu ashaka kuntuma ngo nye muri Yoni kujya kuvugira abatutsi nagira ngo nsobanure ako kantu ko kuntuma muri Yoni yari rangari yakoreshwaga nk'uko Mugesera nyuma yaje kuvuga kohereza abantu iwabo muri Abisiniya mu Nyabarongo iwacu bavugaga kujya muri Yoni kanaka yagiye muri Yoni kanaka yagiye muri Yoni kanaka yagiye muri Yoni ndibuka rusansuma yabaye intambara yo muri 63 irangiye twabonye ngiye kurondora ariko mu nyanganya gatoya twabonye
igikongo rayiyobowe n'umu prefet wa Nkera Mugaba Andrea guhakomoka noneho kubera ibyabaye ku gikongo mu 1963 byashakuje Radio Vatican ikabivuga Bertrand Russell mu filosofe w'umwongereza akabyandika Le Monde ikabyandika Perrode arabihakana Perrode afata urugendo ry'iburayi kubihakana ariko byagize ingaruka ku buryo kayibanda avuga ati ko batangiye kutwamagana ari benshi reka Nkeramugabo bamukureho Nkeramugabo bamukuraho bamuhanisha kuba sous-préfet ikibungo umva icyo gihano yari préfet ku gikongoro bamugize sous-préfet ikibungo abatutsi bakomoka i Bufundu babonye aho bakurikiye ati noneho karabaye aje kutumara abari baragiye za sakira ukombere iwacu rero bahazana umunyabyumba witwa Justin Temahagari umva iryo zina aherutse kwitaba Imana yarapfuye abaga hano ku Kicukiro abarokotse noneho intambara Nkeramugabo ati noneho bazanye Temahagari karabaye azi iwacu akoresha inama aravuga ati numvise ko mwakuse umutima kubera izina ryanjye njyewe nitwa Temahagari ariko sinje gutema abatutsi ndi umukiga iwacu duhinga amashaza mama yambyaye batemera amashaza ati umugore wakiriye mama aza yiruka kubwira data atemeye amashaza ngo erega ngo Temahagari turungutse ati izina ryanjye naho byavuye abantu bakoma amashyi urumva ati naho ryavuye ariko rero nawe kame ubwo yaravuye icyungo yari sous-préfet kandi nawe yakoze akantu bamuzana ku gikongoro barongera bahazana umuntu witwaga Pascal Sindikubwabo Pascal Ngirabatware pardon Pascal wari préfet wa Cyangugu yari préfet wa Cyangugu muri 1933 nawe yari yarishe abatutsi b'Icyangugu babazana muri Nyungwe bakabarasiraho birasakuza umupadiri ntuga Padre Bazo w'Inyamasheke amwandikira amabaruwa ajya mu itangazamakuru Pascal Ngirabatware nawe abanyacyangugu bari barahimbye gahini gahini bamuhanisha kuba sous-préfet ku gikongoro urumva azi wacu gahini w'Icyangugu abaye sous-préfet ku gikongoro Temahagari nawe ngo wari wagakoze gake hari ikibungo abaye préfet ntago byashakuri nk'ibya Nkeramugabo bo icyabaye ikibungo icyabaye ikibungo bagiye bafata abatutsi aba twavuga ngo nibavuga ari kijyana abarimu abamenyekana abacuruzi babandi bazwi aho ngaho bakabafata bakagenda bakabarasira ku rusumo niho babamariye Mugesera arabyandika mu gitabo cye c'est bien documenté noneho navugaga rero ko aho hantu twakuriye sinzi hari ibintu babaza umuntu ngo kubigenza hariho indi image mfite mu mutwe wanjye itazashira umugabo wishe sogokuru ko sogokuru bamuroshye muri rukarara yaje ansanga aho ndagiye inka ubwo ni kuwa gatatu munsi wa Noheli 25 zo kwa 12 33 arambaza ngo niko ngo kabero kagiye he kabero kavuga ni marume twaturagiranye ntiya ntago mbiza nko bita inkoni mu bitugu ntazamutse hariya yiruka noneho baravuga ndumva napfuye akanda amaboko yabwira umupolisi wari bari kumwe ngo numva amaboko yanjye andya ngo ahantu hose ngo ndumva meze nk'umugore wiri wasya amurya kubera iki kubera gutema gukubita bari bavuye kubica iyo imaje yo kuvuga ngo ndumva amaboko yanjye andya nk'ayo umugore wiri kurusyo ari amahiri ari abantu biri bakubita ari imipanga ariyo batema kugeza ubwo ataha yumva yananiwe umupanga yari afite wari wabaye amaraso iyo imaje n'ubu ngubu ingumamo ntabwo inyimvamo ariko icyo gihe ahari tubonye n'akanya twaza kubivuga mu by'ukuri yari nka ese ya jenoside abana nkanjye ubwo ngubwo iyo ashaka aba yaranyishe ariko abana n'abagore ntabwo babicaga uwo munsi wo kuwa gatatu baravuze ngo umunsi w'abagore waje kuba kuwa gatanu kuri 27 babanje kwica abagabo n'abasore kuwa gatatu no kuwa kane noneho kuwa gatanu ngo n'abagore babice wambazaga rero ukuntu twakuriye aho ngaho urumva iyo contexte turi abana bato muri primaire ukajya mu mashuri hanyuma muri 73 rero nigaga Inyamasheke baranyirukana ibyabaye mu Rwanda hose
nari mu mwasho n'icyo gihe nari ngeze muri 5e secondaire kwa mugana se kimondo rene n'umuhanga n'ifite ya 17 ariko nari hafi kurangiza humanity ndahunga ngi Burundi ngira imana nari nabyanditse mfite igitabo turimo twandika n'abantu bize muri Saint Robert hariho contribution yange sur mon experience kuko nashoboye gukomeza amashuri kubera ko Saint Robert yabayeho ariko nashaka gukora ku kintu kimwe kutagira igihugu kutagira igihugu ewe ni ubupfubyi sinzi ushobora kubura ababyeyi birababaje cyane kubura ababyeyi ariko tekereza iyo uza ababyeyi ukabura n'igihugu byombi kandi hari abo byabayeho icyo gihe bahunze ababyeyi imiryango yabo yazimye bagahita bangara bakajya Uganda bakajya Tanzania bakajya Burundi reka mbaho urugero nano nihereyeho an example yerekana la valeur y'igihugu muri 1984 nari ndangije licence nono nkora concours yatanzwe n'ishuri bita Institut de formation et de recherche démographique y'Yaoundé muri Cameroun examen yakorwa n'abarangije licence kugira ngo abayitsinze bajye kwigayo imyaka ibiri basohoke bafite maîtrise muri démographie examen ndagenda ndayikora tuyikora turi abantu batanu bashakamo babiri hatsinda jyewe n'umurundi resultats zimaze kuza mbona rwose fax ya félicitations ivuye Yaoundé haza telex yari byari ibintu euphorique numva ko ngiye kugibura ngiye nako muri Cameroon ngiye gufata indege murabona uko umuntu abatekereza icyo gihe umurundi twatsindiye rimwe jyewe nari maze kudefenda memoire yanjye umurundi ntabwo aradefenda memoire Vatikano ugomba kugenda wa defense njya muri ministère de l'éducation nationale barambwira bati erega ririya shuri ni ishuri régional ibihugu byose byo muri Afrika francophone bikontribuwamo Uburundi bufite icyo butanga u Rwanda bufite icyo butanga ibihugu anglophone bifite ishuri risa naryo Akra muri Ghana ati none se ubu ngubu uzajya kwiga Yaoundé uri umurundi ndabwiye ntari kugewe urumva nizi Burundi nindangiza nzakorera Burundi baransuzugura cyane bikomeye hari directeur de cabinet wa education arandeba n'agasuzugura kenshi umugabo witwaga Thomas Businzi yageze akujya cyampuza nawe narahageraga akandeba ngo shango ngo haya ngo uri wa munyarwanda ushaka kuba umurundi ngo bisaba andi binjire akanyirukana maze kubona ko nta espoir njya gusaba akazi ku bwarimu mpita njya kwigisha gutyo iyo ni nagiye no muri HCR nagiye muri HCR mbyereka direge ba HCR mubwire nti urabona natsinze ndangije lisansi none nabonye ifuri ya demografi ya Yaoundé nimumfashe basabaga ahise abandikira abohereza fax bamusubiza ko ngo bakeneye amadolari 100,000 kugira ngo banyakire ibihumbi ijana by'amadolari muri iyo myaka ibiri arabireba ati Emmanuel yari umusenegali ati ce n'est pas possible ati aya mafaranga afashije impunzi zirenga 1,000,000 zo muri Sudani icyo gihe hari intambara muri Sudani ati rero maîtrise c'est un luxe pour les réfugiés ati wowe no kuba warangije lisansi kuko nari nyirangije mfite nyine buruse ya HCR bari barampa ndihiye buruse imyaka ibiri ya nyuma ati shima Imana gihe ugiye gukora akazi ntahe ndabyumva koko kubona amadolari angana gutyo ku umuntu umwe kandi hari impunzi hirya no hino nyinshi ndagenda mbabaye cyane nayo murabyumva ariko sinzi kugira igihugu buriya abaraha benshi aho ngeze amaso muracyari bato ariko iyo umuntu abuze igihugu njya wumva yuko nyine sinzi ubuperezida sineza arizo zose ntabwo nzibagirwa umunsi wa mbere nabonye passport Rwanda muri 1995 nabaye mu mahanga ariko twagendaga ku gipapuro cyanditseho ngo valable pour tout pays sauf Rwanda ukibaza ikintu wakoze mu Rwanda kikakuyobera abana banjye nari mfite umwana w'imyaka 4 n'undi imyaka 2 nabo babaha icyo gipapuro cyanditseho ngo valable pour tout pays sauf Rwanda ari impinja bavukiye Burundi urumva nyina yikubise amaso ararira ati bise ni ibiki ariko
igihugu ni ikintu gifite agaciro gikomeye cyane ahubwo abantu bakinisha ibintu byo kurangara abo ngabo mugomba kumenya yuko mugomba kuba amaso kuko n'abanzi ntaho bagiye turacyari kumwe abaduhigiye hirya no hino urumva rero nagira ngo ngeze aho ngaho ku byerekeye la valeur y'igihugu byabirebere cyane ariko nyuma y'ababyeyi bakubyaye bakaguha izina ugomba kugira igihugu ukomokamo nta kintu kiba nko kwitwa ngo apatride babaho